ahagurishije uri munewe yumvise ko arahanje nawe ahita ahagurisha numvise itangiye kujojoba nkajya haruguru hariya hari inzu ifite isaro hano nkayugamamo yamara guhita nkongera nkaza nkararamagaze none usindyambe umutungo wanjye narakubitwaga nta kindi nkafungwa nkagira gute bityo aha yewe ubundi navuga ko ngiye kumpamara amezi atatu. Ni Muzehe Habimana Yohani w'imyaka 87 uvuga ko amaze amezi atatu arara ku gasozi aho twamusanze munsi y'ibiti iruhande rw'umuhanda mu mudugudu wa Mizero mu kagari ka Kivugiza mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge hano i Kigali avuga ko iyi mvura ngo imaze iminsi imunyagirira. Iranyagira pe nkaramuka nabaye inuza nagira amahirwe akavuga kazuba nkabyanika ubundi abantu numvise itangiye kujojoba nkajya haruguru hariya hari inzu ifite isaro hano nkayugamamo yamara guhita nkongera nkaza nkararamagaze none usindyambe ubwo niko bimeze ntako. Intandaro y'uko kuba ku gasozi avuga ko ari inzu ze yambuye ku ngufu nyuma yo guhunguka mu 1996 ngo agasanga hari we mu kagari ka Kivugiza inzu barazisenye maze bahazamura ibindi bipangu bishya ngo agize ngo arabaze iki kibazo nibwo ngo yatangiye gukubitwa no gufungwa n'abubatse mu butaka bwe bo batangira gusimburana bahagurisha ahagurishije uri munewe yumvise ko arahanje nawe ahita ahagurisha uwongeye usubiyemo nawe yumvise ko atarahaye nawe arahagurisha ubu harimo abantu bageze ku nshuro umunani nibo ba munani nibo bubatse ibyo bipangu basenya ibyo ngibyo byose ubu ngubu sinakubwira niburaye hano nari ntuye yewe ubwanjye niho nari ntuye natuye muri 80 mnemutsepfo muri rwa Rutabura. Ku ruhande rw'abakorera hafi y'aho uyu musaza arara kimwe n'abamubona batashye mu ngo zabo bavuga ko bahangayikishijwe n'umutekano we bagasaba ubuyobozi ko bwamufasha kubona hakinga umusaya. Byaciye nk'ibyumweru bitatu mubonye bambe namubonye ngira ngo ni umupfu mbaje bari abana batwogereza amamodoka bambwira ngo ni umusaza urara ahangaha ngo bambuye imitungo. Umunsi bwakora gitifatanye uze hano kereka yenda niba badashinzwe abo ngabo bibabaje kubona aho tugeze ubu ngubu tuvuga ko dufite ubuyobozi bureberera abaturage hakiboneka ibibazo nk'ibi ngibi. Teye impungenge ko ashobora gupfa nyine ari umusaza akahagwa niba ari cyo leta yamufasha. Naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamirambo Kimenyi Burakari umunyamabanga nshingwabikorwa wabo twavuganiye ku murongo wa telefone yatubwiye ko iki kibazo atarakizi icyo akoze ngo biteguye kumwakira bakagisuzuma maze agafashwa kimwe n'abandi bose batishoboye. Twamugira inama yo kwegera ubuyobozi dufite n'abandi dukodeshereza batarabona amacumbi cyangwa batarabona ibibazo by'imibereho bitarakemuka so nawe yafashwa nk'uko abandi bafashwa. Iki kibazo cyari kitarabageraho ko arara ahantu hanze ku muhanda bakavuga ko amaze amezi atatu abaturage bavuga ati n'abayobozi barahanyura barabizi baramubona. Ubwo turavugana na mugenzi wanjye muri Nyakabanda cyane bikunze turamenya aho ikibazo giherereye kuko umuhanda uri umbwiro urimo ni mu wundi murenge ariko haba ariho ariho hose ni mu ifasi y'u Rwanda. Nabo navuga ngo kiri mu Nyakabanda kwa turi Nyamirambo ngo cyangwa iraoya ikingenzi ugize neza kuduha amakuru turabikurikirana turamenya koko niyo harara cyangwa se ataharara nabyo biramenyekana. Uyu musaza utunzwe n'ifunguro ahabwa n'abagira neza b'abayisi n'abagenzi avuga ko umugore we yapfiriye mu buhungiro n'abana be babiri umwe w'umukobwa ngo aheruka baramuteye inda kuri ubu ngo imyaka iba itatu atazi irengero rye na undi we avuga ko ntacyo amufashije kuko ngo asa n'ufite uburwayi bwo mu mutwe. Gakayire Raymond TV1.